Imana yacu ishimwe cyane, ndashima Imana iduhaye umwanya wo kongera kuganira ku ijambo ryayo, nk'uko duhora turibagezaho. Iki ni igice cya gatanu cy'ijambo ry'Imana, ibyo kurya by'ubugingo. Umwami akugirire neza wowe ukomeje gutega amatwi ijambo ry'Imana ndetse no kumvira ibyo ijambo ry'Imana rigushakaho. Uyu munsi turaganira ku butatu bwera bw'Imana. Kuki tugomba kwiga iri somo cyangwa se kuki tugomba kuganira kuri iri jambo? Nuko uko muri iki gihe usanga inyigisho nyinshi z'ubuyobe ziza zishingiye kuri iryo hame. Mana yacu tugire neza cyane. Muri ino minsi usanga inyigisho nyinshi z'ubuyobe zishingiye kuri iri hame ryo kuvuga ngo ubutatu bwera bw'Imana, ugasanga abantu benshi bashingiyeho bari kugenda bayobya abantu. Bamwe mu barwanije ihame ry'ubutatu bwera bw'Imana bahakana ubumana bwa Kristo, kandi nabo bakagira bati Imana ni imwe rukumbi, niyo yo kwishurira, niyo yishuriye abantu mu buryo butatu nk'Imana Data mu isezerano rya kera, nk'Imana Mwana mu gihe cy'intumwa, nk'Imana Mwuka Wera muri iki gihe cy'itorero, muri iki gihe cy'itorero. Ariko ni ya mana imwe yagiye ihindura amazina izo nyigisho si ukuri. Impamvu ituma tudashobora kwemera ibyo bitekerezo nuko bihabanye n'ukuri tubona mu ijambo ry'Imana. Imana yacu itugire neza cyane. Usanga abantu benshi muri ino minsi bagendera bashingiye kuri ubutatu bwera bw'Imana, ugasanga abantu bari kugenda bashyiraho ibyabo, buri wese ashyiraho ibye, kandi ibyo ngibyo byose bikaza binyuranya n'ijambo ry'Imana uko ritubwira. Imana yacu itugire neza cyane. Ubutatu bwera bw'Imana mu isezerano rya kera, isezerano rya kera riduha ibimenyetso bigaragaza ko Imana itigeze ibaha yonyine. Imana yacu tugire neza cyane. Imirongo myinshi itwereka ukuntu Imana yivuga mu bwinshi ikoresheje insimburazina n'inshinga ziri mu bwinshi. Tureme itangiriro igice cya mbere umurongo wa 26, nk'imwe yo mu insimburazina n'inshinga ziri mu bwinshi tureme, kuko tumaze kubivuga. Nk'imwe yo muri twe, itangiriro ibice bitatu umurongo wa 22. Tumanuke itangiriro 11:7. Ninde watugendera? Yesaya 6:8. Aya magambo yose tubonye muri ibi bice tumaze kuvuga haruguru atwereka ko Imana itigeze iba yonyine. Imana yacu tugire neza cyane. Hano mu itangiriro 1:26 haratubwira ngo tureme. Ni ukuvuga ngo rero Imana icyo gihe yavuga ngo tureme yariri hari harimo ubwinshi. Noneho iyo ugiye mu itangiriro 3:22 iravuga ngo, ijambo ry'Imana iravuga ngo muri twe. Iyo ugiye mu itangiriro 11:7 hakavuga ngo tumanuke. Noneho wajya muri Yesaya 6:8 hakavuga ngo ninde watugendera? Imana yacu tugire neza cyane. Ibi byose rero bitwereka ko
Imana itari yo yonyine kuko ubutatu butagatifu buriho umwami wacu atugirire neza cyane. Ubutatu butagatifu buriho. Niyo mpamvu inyigisho zizaza zikubwira ngo nta butatu butagatifu buriho uzamenye ko izo nyigisho ari inyigisho z'ubuyobe kuko ubu butatu butagatifu buriho Imana yacu itugirire neza cyane. Isezerano rya kera rigaragaza abagize ubwo butatu buri mu buri muntu mu izina rye Imana Data Mesiya Yesu Kristo yahawe amazina y'Imana umwuka wera itangiriro rimwe kabiri Imana yacu itugire neza cyane. Ibi byose bigenda bitwereka ko hariho ubutatu butagatifu umwami akomeze akugirire neza gusobanukirwa n'ijambo rye. Ubutatu bw'Imana mu isezerano rishya. Mu isezerano rishya, ihame ry'ubutatu bw'Imana rirushaho gusobanuka. Kuko mu mirongo myinshi dusanga amazina y'ababugize ari hamwe. Imana yacu itugirire neza cyane. Amazina y'abagize ubutatu bw'Imana usanga ari hamwe umwami arushaho kukurengera. Kuko iyo usomye muri Matayo 3:16 kugeza kuri 17 ukongera ugasoma Abakorinto 13:13 mu isezerano rishya Yesu Kristo yitwa Imana. Abaheburayo 1:8 ubisome. Umwuka wera witwa Imana. Umwuka w'Imana ihoraho umwuka wa Kristo. Ibyakozwe n'intumwa 3, ibyakozwe n'intumwa 5:3-4. Ubumana bwa Kristo. Amazina agaragaza ubumana bwa Kristo, iyo dusomye ibyanditswe byera tubona amazina menshi agaragaza ubumana bwa Kristo. Umwana w'Imana, Imana ubwayo yamuhamirije kenshi Matayo 3:17. Satani nawe yahamije ko ari umwana w'Imana Matayo 4:6. Abadayimoni baramuhamije ko ari umwana w'Imana Luka 4:34. Yesu ubwe yise Imana se Yohani 5:17. Umwana w'ikinege w'Imana Yohani 1:18. Umubare uwa mbere n'uwa nyuma ibyahishuwe 1:17. Uwera Hoseya 11:9. Umujyanama Imana ikomeye Data wa twese uhoraho umwami w'amahoro. Ibyo byose bitwereka ko Yesu ari umwami w'amahoro Imana yacu tugirire neza cyane. Kandi iyo umaze kumwemera ayo mahoro yo nayo ayagusenderezaho. Kuko icyo akeneye kuri wowe nuko wamwemera kandi ukamuha ubugingo bwawe maze nawe akagusendereza amahoro Imana yacu itugirire neza cyane. Kamere y'umumana. Yesu yari afite kamere y'Imana. Iyo kamere yagaragazwaga n'imirimo ye. Ugushobora byose, Yesu yari afite ubushobozi ku ndwara z'uburyo bwose. Yesu afite ubushobozi n'ubutware ku rupfu. Yesu afite ubushobozi ku nyanja no ku muraba. Arabitegeka bikamwumvira Imana yacu tugire neza cyane. Afite ubushobozi bwo gucyaha abadayimoni. Kristo ari hejuru y'ubushobozi bwose n'ubutware bwose ari muri iki gihe ndetse no mu gihe kizaza Imana yacu tugire neza cyane. Ndagira ngo nkubwire ngo uyu munsi wa none umenye ko Kristo afite ubushobozi ku ndwara z'uburyo bwose. Waba uburwayi bukomeye cyane,
waba uburwayi ufite uburwayi bwananiranye n'abana b'abantu, waba ufite uburwayi abadogiteri bananiwe kuvura, ndagira ngo nkubwire uyu munsi ngukomeza nkumvisha ko Kristo afite ubushobozi ndetse n'ubutware ku burwayi ubwo aribwo bwose. Imana yacu itugire neza cyane. Icyo usabwa ni ukumwizera maze nawe akamanuka akagukiza kugira ngo yiheshe icyubahiro. Imana yacu itugire neza cyane. Yesu afite ubushobozi n'ubutware ku rupfu. Yesu afite ubushobozi ku nyanja ndetse no kumuraba, kuko ubwo yari kumwe n'abigishwa yaracyashya umuraba uhita urahagarara uramwumvira, kuko afite ubushobozi bwo kubihagarika. Ndagira ngo nkubwire uyu munsi wa none umenye ko imiraba ndetse n'imiyaga uri kubona imbere yawe, Yesu afite ubushobozi bwo kuza akabihagarika. Yesu afite ubushobozi bwo kuza akabikuraho, kuko afite ubutware ndetse n'ubushobozi bwo guhagarika ibyo ari byo byose. Yesu afite ubushobozi bwo gucyaha abadayimoni, abadayimoni akabacyaha, aba bantu baguterereza akabacyaha, abagenda baguhiga akabacyaha. Ubwo bushobozi arabufite. Niyo mpamvu nkwingingira uyu munsi wa none kugira ngo umwemerere maze azakora imirimo n'ibitangaza mu bugingo bwawe. Imana yacu itugirire neza cyane. Kristo ari hejuru y'ibintu byose, afite ubutware ku bintu byose. Niyo mpamvu ngira ngo nkubwire ngo ibintu byose byakunaniye, ibyo ubona bikomeye imbere yawe, afite ubutware n'ubushobozi bwo kuza kubikuraho byose akabihindura bishya. Imana yacu itugirire neza cyane. Uko kumenya byose, ubwo yari hano ku isi yari azi imibereho y'umuntu ndetse n'amabanga ahishwe. Imana yacu itugirire neza cyane. Yesu azi ibitekerezo bihishwe by'umuntu, yarazi ndetse n'uyu munsi azi ibiri mu mutima wawe, azi ibitekerezo n'imigambi byawe muri iki gihe, mu gihe kizaza. Imana yacu itugirire neza cyane. Imigambi yawe yose Yesu arayizi, ibitekerezo byawe byose Yesu arayizi. Azi ibyo umuntu akorera mu ibanga. Umwami Yesu yasezeranyije kuzaba ahantu hose babiri cyangwa batatu bateranye mu izina rye. Imana yacu itugire neza cyane. Ndagira ngo nkubwire ngo uku kuba hose k'umwami Yesu kugaragaza ko iyo babiri cyangwa batatu bateranye aza akabana nabo, kandi n'isezerano yasezeranye. Imana yacu itugire neza cyane. Yasezeranye kubana n'abamukorera igihe cyose. Yesu Kristo abana n'abamwizera bose. Muri we niho hahorezwa byose kandi ku bantu bose. Imana yacu itugire neza cyane. Ndagira ngo nkubwire ko kwizera umwami Yesu ndetse no kumwemerera akaza akayobora ubugingo bwawe, akaza akakuyobora, ibyo ngibyo biguha umunezero ndetse bikanamufasha kugira ngo abashe kuyobora ubugingo bwawe ndetse no kukuyobora wowe ubwawe. Imana yacu itugire neza cyane. Yesu ahoraho iteka. Yesu Kristo yahozeho uhereye kera, ariho kandi azahora iteka ryose. Imana yacu itugire neza cyane. Icyo kintu gikwiriye kugukomeza kandi kikakwambika imbaraga zo gukomeza urugendo rujya mu ijuru, kuko umwami wawe ntabwo ari wa wundi uzabaho ngo none igihe kigereho apfe, ntabwo ari wa wundi uzabana nawe uyu munsi ngo ejo yonge agende, ntabwo ari wa wundi uzashaka none ejo ukamubura, ahubwo ni wa wundi uzagendana nawe ugiye cyose ndetse n'igihe cyose azaba ari kumwe nawe. Ni wa wundi uhoraho, ni wa wundi udahinduka. Imana yacu itugire neza cyane. Niyo mpamvu ukwiriye gukomeza kumwizera. Ntahinduka. Imana yacu ishimwe cyane. Uko yari ari ejo n'uyu munsi niko ari, kandi niko azahora iteka ryose. Umwami akurengere. Ndagira ngo umwizere kandi umwiringire, kuko uko yari ari niko azahora. Mbere yo kwambara umubiri Kristo yari afite kamere y'Imana. Abefeso ibice bibiri umurongo wa gatandatu. Umwami akugirire neza. Muri Kristo niho ukuzura k'ubumana kose kuri mu buryo bw'umubiri. Imana yacu itugirire neza cyane. Ndagira ngo nkubwire mwene data, umenye ko muri Kristo ariho kuzura
kubumana kose kuri mu buryo bw'umubiri umwami arusho kukurengera ni ukumwizera no kumwiringira kuko afite byose muri we Imana ikugirire neza cyane imwe mu mirimo y'ubumana kurema ni umunizi wa byose azura bapfuye afite ububasha bwo guhindura iyi mibiri ibora akayambika kutabora Imana yakitugire neza cyane ndagira ngo nkubwire mwene data uwo wizeye kandi wiringiye umenye ko afite ububasha bwose afite kurema afite uburinzi bwose azura bapfuye ndetse afite n'ububasha bwo guhindura iyi mibiri ibora akayambika kutabora Imana yakitugire neza cyane niyo mpamvu ijambo ry'Imana rimbwira ngo uyu mubiri w'unguyu nambaye nubwo wabora ariko noneho nziko nzabona umubiri umwe utazongera gupfa utazongera kudapfa iteka Imana yakitugire neza cyane icyo kigwiriye kugutera ibyiringiro kandi kikagutera inkomezi yo gukomeza kuba uruhande rw'Imana izina ry'Uwiteka Imana mu isezerano rya kera ndetse no mu isezerano rishya rivugwa ryerekeza kuri Yesu Kristo Imana yacu itugire neza cyane ndagira ngo mwene data wumvishije ijambo ry'Imana ukwiriye gufata ukwiriye gutekereza ukamenya uburyo ki ukwiriye kugendana na Yesu ukamenya uburyo cyo kwiriye gusiga imirimo yose imwe yose kubuza amahoro imwe Yesu kizitira imwe yose kubuza ituma utabasha kumukurikira uko bikwiriye ukamukurikira kuko afite imbaraga zo kuzura afite imbaraga zo guhindura umubiri wawe uyu nguyu ubora akawukura akaguha umubiri utazabora Imana yacu tugire neza cyane mu mirongo myinshi yo muri Bibiliya usanga izina ry'Imana Data ribangikanye n'irya Yesu Kristo Imana yacu tugire neza cyane umwami arushaho kukurengera uyu munsi wa none wemerere Yesu aze ayobore ubugingo bwawe uyu munsi wa none wemerere Yesu aze akuyobore uyu munsi wa none umwikoreza imitwaro yawe yose kugira ngo abashe kukuruhura gusenga no kuramya bikorwa mu izina rya Yesu Yesu yemeye ko bamuramya gereranya ibyawe gusenga ibikorwa mu izina rya Yesu kamere y'umuntu na Yesu Yesu Kristo yigize umuntu ijambo yigize umuntu yambara umubiri abana natwe agizwe n'inyama n'amaraso ibyo ngibyo bikwiriye kukwereka ko kuba yaremeye akaza agahura n'ingorane agakubitwa akabambwa ibyo ngibyo byose bikwiriye kukwereka urukundo agufitiye urukundo adufitiye twese Imana yacu tugire neza cyane bikwiriye kukwereka ko ukwiriye guhindukira ukamuha ibyawe byose kugira ngo akuyobore kugira ngo abashe kubana nawe Imana yacu tugire neza cyane Yesu Kristo afite umubiri nyakuri w'ubwiza ubwo yazukaga aracyafite uwo mubiri kandi azagaruka mu bicu nk'umwana w'umuntu igisekuru cye cyo ku mubiri umwami Yesu yari afite ababyeyi mu ruhande rw'umubiri yari mwene Mariya wo mu rubyaro rwa Dawidi icyo ngicyo nicyo gikwiriye kukwereka ko umwami Yesu akeneye kugira ngo abane nawe yaje mu isi kugira ngo abashe kugucungura uyu munsi wa none ukwiriye kwemera gucungurwa kwatumye Imana imwohereza kugira ngo aza gucungura uyu munsi wa none ukwiriye kumwikoreza amaganya yawe uyu munsi wa none ukwiriye kumubwira ibyawe byose kugira ngo abashe kukuyobora uyu munsi wa none ukwiriye kumwereka ibyawe kugira ngo abashe kuyobora ubugingo bwawe kugira ngo abashe kuku
kumurwanirira kugira ngo abashe kukurengera, kuko twamaze kubona ko afite ububasha ndetse n'ubushobozi bwo guhindura ibintu byose. Afite guturisha inyanja, inyanja zigaragara imbere yawe ziri gusuma, imisozi igaragara imbere yawe ihagaze. Ibyo ngibyo byose afite ububasha bwo kubikuraho, ibyo ngibyo byose afite ububasha bwo kubihirika, ibyo ngibyo byose afite ububasha bwo kubisenyagura. Ibigaragara nk'ibikomeye imbere yawe, ibigaragara nk'intare ziri gutontoma imbere yawe, ibigaragara nk'ibikugose ubona utashobora kwikuramo, umwami Yesu afite uburenganzira bwo kubikuraho, umwami Yesu afite imbaraga zo kubisenya, umwami Yesu afite imbaraga zo kubirimbagura, umwami Yesu afite imbaraga zo kubikuraho byose, maze akagusendereza amahoro niba wemeye ukamwakira. Imana yacu tugiriye neza cyane. Mwene data, umvishije igice cya gatanu kijambo ry'Imana, ibyo kurya by'ubugingo bwacu, ndagira ngo nkubwire ngo icyo usabwa we ni kumwemerera kugira ngo aze asenyagure iyo misozi iri imbere yawe, aze akureho izo ntare zose ziri kugutontomera, aze akure izo nzobo zose zacukuye imbere yawe, aze akureho ibigaragara byose nk'ibigutera ubwoba, maze aguhe umudendezo uturuka kuri we. Imana yacu tugiriye neza cyane. Umwami arushaho kukurengera wowe wumvisha ijambo ry'Imana, kandi Imana irushaho kubana nawe. Mwene data wumvishije ijambo ry'Imana, ndagira ngo niba n'ubundi ukomeje gukenera kumvira ijambo ry'Imana, ukore subscribe kuri Musada TV kugira ngo ujye urushaho gukomeza kumva ijambo ry'Imana rigukomeza kandi rikurengera muri no minsi ya none, minsi ya nyuma, minsi ntwari gutaka inyinyiriwe, minsi ntwana ziri kubigishamo imbaraga. Birasaba kugira ngo tugire ijambo ry'Imana ribe intwaro zacu, ribe intwaro yacu, kugira ngo tubashe kumenya uburyo dukwiriye kugenda n'uburyo dukwiriye guhagarara imbere y'Imana. Imana yacu tugiriye neza cyane. Reka dusenge Imana. Uwiteka Mana yacu, ndinginze kugira ngo ijambo ryawe Mana bwoko bwawe bwumvishije jambo ryawe Mwami Yesu Kristo rizirikwe ku nkingi z'imitima y'ubwoko bwawe, kandi jambo ryawe Mana ritubere urwego ndetse n'impamba bidufasha mu rugendo rujya mu ijuru. Wera wa Isiraheli, abagaragu bawe ndetse n'abaja bawe bumvishije jambo ryawe, ndinginze kugira ngo bafashe, ndinginze kugira ngo bakomeze, kandi jambo ryawe Mwana w'intama w'Imana ndinginze kugira ngo ribafashe kandi ribarengere muri no minsi ya none, iminsi mibi, iminsi mibi nk'uko Pawulo yabivuze. Ngaho rero urushaho kumesa kubana n'ubwoko bwawe, urushaho kurengera ndetse no gutabara buri wese, kandi Mwana w'intama w'Imana urushaho kuba mu ruhande rwacu. Urakoze rero Yesu, ngaho urushaho kubana natwe ndetse no kuturengera, duteze ibiganza ngo ushyirwe hejuru kandi utange umugisha nk'Imana. Ni mu izina rya Yesu mwacu mbyambaje, amena. Mwari kumwe na Pastor Martin, Imana ibahe umugisha.